Harumasa ya saa ine n'igice ubwo umuhesha w'inkiko Sema Jean Bileo yageraga mu kagari ka Rukoko mu murenge wa Rubavu ahubatse iryo bagiro rya koperative Dukunda Umurimo Coadu yari yaje guteza Cyamunara ariko atangirwa mu nzira n'abanyamuryango bayo yasanze bafunze umuhanda werekezayo ntiyashobora kugera ku nyubako y'iryo bagiro. Uyu muhesha w'inkiko yashaka guteza Cyamunara mu gihe kuri ayo masaha mu rukiko rw'ubucuruzi rwa Kigali harimo habera urubanza ku kirego cyatanzwe n'iyi koperative cyo guhagarika iyo Cyamunara. Abanyamuryango b'iyi koperative bavuze ko bashingiye ku nyandiko ya grefiye y'urwo rukiko. Uyu muhesha w'inkiko Sema Jean Bileon na uyu munsi yari yahamagajwe mu rubanza ariko ntiyitaba, bityo batari bumwemereye guteza Cyamunara hataramenyekana umwanzuro w'urukiko. Umuhesha w'inkiko yahawe asinyasiyo bamusaba kwitaba urukiko uyu munsi saa mbiri za mu gitondo. Kuba rero atitabye urukiko kandi rwamuhamagaje ndetse na sinyasiyo yahawe akanga kuzisinyaho, nyeka ko yashakaga guca ruhinga nyuma akaza guteza imitungo y'abaturage, kandi mu by'ukuri nubwo ashaka guteza rino bagiro iri bagiro kugeza isaha n'ingwate ya Banque Populaire nk'uko RDB byemeza. Impamvu twabikoze gutya ntabwo ari ukuganda ku buyobozi cyangwa se ngo tuvuge ko ari ikindi kindi, ahubwo twe nuko twahamagaye abayobozi tubabwira ko igo cyacu bagiye kugiteza Cyamunara barangije batubwira ko mwebwe muzamuka mugahagara ku bagiro ryanyu ndetse ko nuwose majambe twamubuje ko atagomba kwinjira ngo ajye guteza Cyamunara. Umuhesha w'inkiko Sema Jean Bileo we yavugaga ko icyamuzanye ari ugushyira mu bikorwa icyemezo cy'inkiko cyo guteza Cyamunara iryo bagiro, ariko nyuma yo gutambamirwa n'abaturage yavuze ko iyo Cyamunara ayimuye ku itariki ya mbere z'ukwezi gutaha kwa munani ndetse akaba yari yaje yitwaje n'itangazo ryimuriweho iyo Cyamunara. Banza nk'inkanya ntabwo tubona twebwe nta cemezo cy'urukiko Cyamunara ihagarikwa n'icemezo cy'urukiko, nta cemezo cy'urukiko gyari kugeza ubu nyine. Oya ntacu turayisubise tariki ya Cyamunara, tuzi kuri tariki za mbere z'ukwezi kwa munani Cyamunara izaba ntakihagaritse. Icyo tugiye gukora ni ukuzana inzego z'umutekano se tu hanyuma muvuga iki kwenda kuba kuyisubika no gushake bwaje cyangwa hari se gikora we twisubise kwera abaturage se tu. Naye icyemezo cy'urukiko ntikirasohoka kiduhagarika, icyemezo cy'urukiko nicyo gihagarika Cyamunara. Naho urukiko rw'ubucuruzi rwa Kigali rwari rwitezweho guhagarika iki Cyamunara rwanzuye ko bitari mu bubasha bwarwo, ahubwo ko icyo kirego kizashyikirizwa urukiko rw'ibanze rwaho umutungo uherereye. Perezida wa koperative Coadu Musabyimana Nyarubisi Bertin yavuze ko icyo bifuza ari ukurenganurwa. Nyuma y'umwanzuro w'urukiko utubwira ko urukiko rwahangaha rudafite ububasha bwo kuburanisha ikirego twatanze, ubu tugiye gutanga ikirego kijuririra nanone Cyamunara, gutambamira Cyamunara. Bavuga ko yimuriwe ku itariki ya mbere z'ukwa munane 2019, noneho tujuririre mu rukiko rw'ibanze rwa Rubavu kubera ko ariho umutungo uri nk'uko itegeko ribiteganya. Abanyamuryango ba koperative Coadu y'ababazi b'inka bamaze imyaka irenga ibiri babura n'imyenda irenga miliyoni 430 z'amafaranga y'u Rwanda bishyuzwa na rwiyemezamirimo wubatse imirimo yo gusoza iryo bagiro, ariko nyuma bigaragara ko hakozwe uburiganya n'abahoze bayobora iyo koperative bituma iryo bagiro rikirwa mu Cyamunara kugira iryo deni ryishyurwe. Ku rundi ruhande ariko nk'uko bigaragara mu nyandiko yanditswe na banki y'abaturage yasabaga umuhesha w'inkiko Sema Jean Bileon ko yahagarika guteza Cyamunara iryo bagiro kuko ari ingwate iyo banki. Fredi Ruterana mu karere ka Rubavu.